Hello guys, reka twongere tubasuhuze kandi tubahe ikaze kuri YouTube channel yacu. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora kwifashisha kugira ngo ukorere amafaranga menshi kuri Gmail Farmer. Ndaza kubereka step by step cyangwa se inzira ku nzira yerekana uburyo ushobora gukorera amafaranga menshi muri Gmail Farmer kandi ntibikugireho ingaruka. Tudatinze rero reka dutangire. Ngira ngo mwabonye ko application dukoresha turi gukorera amafaranga muri Gmail Farmer ni application yitwa Telegram. Icyambere no gufungura application ya Telegram yawe. Hanyuma rero nk'ibisanzwe murabizi neza ko iyo tumaze gufungura application ya Telegram duhita tujya kuri ya bot. Hanyuma iyo turi kuri menu ya bot hari ahantu tubona haba handitse ngo register a new account. Ibyo ngibyo ni ibintu uraza gukora kuri telefone yawe ufite aka kanya. Ngira ngo turabizi neza twese ko telefone imwe kugira ngo bitaza kuguteza ibindi bibazo nibura ibishobora gufungura email enye mu masaha 24. Ejo amasaha 24 arangiye uba ushobora gufungura izindi email, ariko hari amatelefone menshi urazifungura ntibikundi. Rero kugira ngo dukorere amafaranga menshi bisaba ko dukoresha izindi device. Urugero, ushobora kuba ufite abantu b'inshuti zawe, ushobora kuba ufite umugore wawe, umugabo wawe ukeneye gukoresha device zabo kugira ngo ukorere amafaranga. Iyo nzira nyine nshaka kukwereka y'uburyo ubikora akantu ku kandi bikarangira nyine ukoreye amafaranga. Hanyuma rero iyo ugeze ahangaha uhita ukanda ahantu handitse ngo register new account kuri telefone yawe ufite mu biganza byawe bwite. Hanyuma iyo ibyo birangiye urabizi neza ko bahita baguha first name, urayikopiya, bakaguha second last name nta kintu baguha, bakaguha email ukayikopiya na password ukabikopiya. Ese niki uhita ukora iyo umaze kubikopiya kuri telefone yawe? Wibuke ko ugiye kubikoresha kuri telefone yindi itari yawe cyangwa se kuri telefone yindi udafite ho uburenganzira kano kanya. Nimba telefone ugiye kwifashisha y'undi muntu yayikwemereye kuko ugomba kubanza kumwaka uburenganzira, ahangaha niho abantu bari kuvuga ngo biragoranye ariko biroroshye. Iyo ushaka amafaranga ufata umuntu ukamuganiriza ukamwereka ko ukeneye gukoresha tools ye cyangwa igikoresho cye, ukamwereka ko nta ngaruka biri bugire, hanyuma ugakorera amafaranga. Ngira ngo urabizi neza ko abantu benshi aba ari abapinzi baba badakeneye gukora, ariko we nimba ukeneye gukora urakorera amafaranga. Nimba udakeneye gukora ubwo it's up to you. Rero ikintu ukora uraza muri WhatsApp yawe, hanyuma urebe WhatsApp number ya wa muntu ufite telefone ugiye gukoreraho. Nurangiza ufate ya email, ya username, ya email na ya password ukopiye muri telefone yawe ubyohereze kuri WhatsApp yiwe. Tuzi nimba turi kumwe. Hanyuma numara kugera kuri WhatsApp ye uraza gusangamo bya bintu bitatu ubikopiye. Uraza gusangamo ya username, ya first name, ya email na ya password. Ubwo twageze muri telefone ya wa muntu. Hanyuma rero mu gihe uraza kuba uri muri telefone y'uwo muntu ariho uri gufungurira account, uraza gukenera kuba uzi uburyo bafungura account. Za nzira n'ubundi ni zisanzwe, ariko nimba ukeneye no kwiyibutsa kuko hari igihe umuntu abyibagirwa, uraza kuri video uraba uri kureba kuri YouTube, hanyuma ujye kureba ukanda hano hitamo wa kugira ngo tujye kureba video igomba kubidufashamo. Hanyuma nugera muri description cyangwa ahantu haba hari ibisobanuro uraza gusanga video ya mbere iriho akanyenyeri yanditseho ngo uko bikora. Uraza guhita ukanda kuri ikimenyetso cya YouTube urebe uko bikora. Nimba ukeneye kwinjira muri Gmail Farmer
ngo utangire gukora uri mushyashya, ushobora gukanda ahangaha ugatangira. So icyo nashakaga kukwereka hano, nashakaga kukwereka ko ushobora gukora kuri iyi linki ugahita ureba video yerekana uburyo bafungura konti. Uko wabikoze muri telefone yawe niko ubikora no muri telefone y'undi muntu. Reka turebe iyo urangije gufungura konti ngo bigenda bite. Iyo urangije gufungura konti muri telefone ya wa muntu, konti yarangiye, uraza ukareba ijambo bita done cyangwa done, ukarikandaho muri telefone yawe. Hanyuma muri telefone yawe wamara gukanda kuri done cyangwa done, ugahita ureba irindi jambo rije, ukareba ahantu handitse ngo to complete cyangwa complete, hari 0.22 by'amadolari, niho ubyonda cyangwa se niho ukanda, ukahakanda nyine tugakomeza. Hanyuma ukaza kugera ahandi usabwa gukanda handitse ngo click again to confirm, kugira ngo nyine wemeze ko wakoze ya email neza, nubwo utayikoreye muri telefone yawe, wayikoreye muri telefone ya wa muntu ariko wayikoze, wayirangije. Hanyuma igikurikiraho bahita baguhereza recovery email. Ngira ngo uburyo dukoresha recovery email muri ya video maze kubereka uburyo mushobora kubona munyuze kuri mowa, mukagera muri description cyangwa hano haba hari ibisobanuro, mukareba iyo video, byose birimo uburyo iyo video ifungurwa. Hanyuma uraza ugakopiya ya email yawe, ya email uraza ukayikopiya. Hanyuma wamara kuyikopiya nyine ukagenda ugakurikiza za nzira n'ubundi wakoreshaga kuri telefone yawe, akaba ari nazo nzira ukoresha kuri telefone ya wa muntu. Iyo urangije kukopiya iyi email uhita ujya kuyohereza kuri WhatsApp ya wa muntu. Uhita uza muri WhatsApp ya wa muntu ukamwoherereza ya email, yamara kumugeraho ugahita ujya muri telefone ye, wagera muri telefone ye ukayikopiya. Wamara kuyikopiya ugahita ujya kuyikoresha nka recovery. Ngira ngo video narayibakoreye, video ubaye utari no kuyibona wanyandikira nkayiguha kugira ngo umenye ngo ibintu bikora gute, kuko video ntago twayisubiramo. Hanyuma iyo urangije gukoresha ya recovery email wayishyize muri telefone yawe, uhita ugaruka kuri Gmail fama yawe, ukongera ugakanda ahantu handitse ngo done cyangwa se done. Ibyo ngibyo byarangira bakaza guhita basuzuma cyangwa se bacekinga ko ya email wayikoze kandi wayikoze neza. Iyo birangiye barayiguhembera amafaranga 320. Rero uburyo bwo gukorera amafaranga menshi. Hanyuma rero iyo telefone bamaze kuyiguhembera, nuko nguko bikora. Ushobora guhita ukora indi email nshyashya, ukongera ukohereza muri telefone ya wa muntu kuzageza igihe batangiye kukwakira phone number verification, nibwo iyo telefone uba uyirangirije. Kandi telefone y'umuntu runaka ushobora kuyikoreraho ama email 4 cyangwa 5. Urumva email imwe n'amafaranga 320 nangaha, bivuze ngo email 4 cyangwa 5 zishobora kwinjiriza amafaranga 1500 brother. Nubwo wazajya utira telefone imwe ugakoreraho 1500 ku munsi ukayabikura, mu kwezi ni amafaranga angahe? Mu kwezi ni amafaranga menshi cyane agera ku 45,000. Amafaranga yakemura byinshi, yagura internet, yakwishyura amazi, yakwishyura umuriro. Nubwo uri gutekereza ko ari make, ariko ntago wagenda mu muhanda ngo uyatoragure. Ubwo rero abantu bari kumbaza ngo ibintu bikora bite cyangwa se bikorwa bite, nuko nguko bikorwa. Icyo ugomba kwirinda ni ukwirinda gufungura amakonte menshi cyangwa se gukoresha utundi dutrick cyangwa utundi tuyeri kugira ngo ufungure amakonti cya yose ukoresheje telefone yawe. Ikindi, gabanya ubunebwe, ibintu by'ubunebwe byikuremo, gabanya ibintu by'isoni, kuko inzara nikwica cyangwa nubura ikintu runaka kuko nta mafaranga ufite, ntago uzavuga ngo nyamaze ngo nanze kuyakorera ngo kuko nari mfite isoni. Genda wegera umuntu umuganirize, umwereke ko ibintu nta ngaruka bigomba kumugiraho, agutize telefone, ubundi ukorera amafaranga. Ibyo bintu ntago byoroshye, ndumva nta kintu kigoye kirimo.
Keretse wowe nimba wumva bikugoye cyangwa se bikubangamiye bitewe na status yawe cyangwa n'izina ryawe, ariko icya mbere ni ukubanza gushaka ikintu cyo kurya, kunywa cyangwa kwambara cyangwa gukemuza serivisi, kuruta uko wavuga ngo nagize isoni. So thank you so much for watching this video. Ndakeka ibafashije, ubwo naho muri video z'ubutaha, ariko nyabuneka jya yibuka kudupostingira. Ushobora gushyira kuri status yawe, ushobora gushyira muri groupe yawe, tukareba ko nyine twagaininga n'abantu badukurikira bashyashya kandi tubikesheje wowe. Urwo rukundo, ubwo bumuntu, nizere ko ujya ubugira. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.